Abadepite rero bagize inteko ishinga amategeko batoye itegeko rigenga abantu n'umuryango harimo ibigaruka kuri Gatanya ntekereza kare nabyo wenda tugiye kwibandaho cyane harimo na bimwe twavugagaho mu minsi ishize byari mu mushinga w'itegeko kuba umuntu ufite imyaka 18 aramutse afite impamvu zumvikana ashobora kwemererwa byoroshye kuko n'ubundi yarasanzwe ashobora kubyemererwa igizo mpamvu zihari kwemererwa byoroshye yuko ashobora gushyingirwa n'undi muntu nawe nabyo barabyemeje yuko umwanditsi w'irangamimerere ku rwego rw'akarere ashobora gutanga ubwo burenganzira nabyo nabonye byongeye gukurikira byongeye kubyutsa deba cyane kuri komarezo sosio ariko trezo tunyuriremo kuri ibi bijyanye na Gatanya ni ibiki byahindutse bo ufite urebye impinduka zo ziri zisa naho zagutse barashaka ko abantu bajya bikorera kontra yego kontra mu bigendanye n'icungamutungo kuko byaje kugaragara ko icungamutungo cyangwa se imitungo y'abashakanye ishobora kuba imwe mu mpamvu zituma bashobora kwishwanira bakaba banatandukana abadepite rero bakaba bashobora no kuba imwe mu mpamvu ishobora gutuma abantu bashakana nta yindi motif yari hari nta rukundo naje iyo rero ako kanya bita bihinduka impamvu y'ukuntu bazatandukana ari nacyo cyabahuje gusa noneho kugira ngo bahite bongera batandukane bagabane ibyo uyu munsi rero batoye itegeko rigenga abantu n'umuryango ari ryo riteganya nyine uburyo abantu bashobora kwishyiriraho uburyo bwo bumvikanyeho bakagenda bakavuga ati tuje gusezerana yego nyine muradusezeranya ariko twebwe twumvikanye yuko ni ukuvuga ngo mu kwa kundi bavuga ngo ni umutungo habagaho uburyo butatu ivangamutungo rusange yego ivangamutungo muhahana n'ivangamutungo risesuye risesuye n'ivangamutungo muhahana n'ivanguramutungo ivanguramutungo ryo nyine ni ivanguramutungo urumva noneho abantu bashobora kuvuga bati twebwe turavanga umutungo urumva ariko bakavuga bati ibyo nzajya nkorera urumva kuri kontra zanditse nibyo tuvanze ariko ibiraka ibiri cyangwa akazi akavuga ati ukwezi kumwe tuzajya tuvanga andi abiri ntituvange yego buri wese ayo abaraye ni amahitamo ariko nk'icyo nkubwiye nicyo gishobora kuvuga ari abagabo bashobora kuvuga bati n'abagore bashobora kuvuga bati umugabo wanjye akora akazi k'ibiraka sinshobora kumenya amafaranga yinjiza yego hari abagore baba bakasa mutwe aravuga ati nabwirwa n'iki ugura yafite ubwo uba wayanze ni ukuvuga ngo umugabo ashobora kuvuga ati ningira akazi kari perimana tuzavanga kuko ni ibintu bizaba biri n'abiraka kubyibirakaho nta kintu agomba kumbaza ko nanjye nzajya nyamuhari uko mbishaka mukadesida gusa uko muzajya mukipinga household moving aho batuye ukwezi kumwe azajya hahaha cyangwa umwe ahahe undi yishyure inzu undi yishyure minervare undi agire gute ariko biriya bitatu byari bihari byo ibi rero nibyo biteganywa muri iri tegeko ryatowe kuri 29 ni ku munsi w'ejo kuri ku kwezi kwa gatanu ririmo ingingo y'ijana na 666 iteganya ko abashyingiranwa bashobora guhitamo uburyo bw'imicungire y'umutungo bushya bushingiye ku masezerano ko ategurwa n'abashakana cyangwa se abashaka gushyingiranwa ni ukuvuga ngo nyine bakabyitegurira iyi ngingo kandi ifite agace kagira kati abagiye gushyingiranwa bashobora guhitamo uburyo bw'imicungire y'umutungo bushingiye ku masezerano ategurwa nabo ubwabo iyo itanyuranyije n'amategeko ndemyagihugu n'imyifatire mbonezabupfura y'abanyarwanda nk'ibyo nari nkubwiye akazi ko ku kwezi nzajya nka dekarara ariko k'ibiraka kubera yuko nanjye nyine ntazi igihe biba biri bubere yo nayanjye urumva mu gihe mubyumvikanyeho nta kibazo urumva iri tegeko kandi ritanga umurongo w'uko abantu babikeneye bashobora gukora aya masezerano ariko ntibavuga mu buryo bweruye ibigomba kwandikwamo kuko abasezerana baba bafite ibintu bitandukanye niyo mpamvu nyine kuri iyi kontra y'umutungo rwose abantu bari free to guhitamo uburyo bwo bashaka bapfa kuba babyumvikanyeho bakagenda akavuga ati twe tuzajya tubikora noneho rero no mu bya Gatanya hari ibyahindutse niyo mpamvu nyine ndi kuvuga ntireka iyo haje n'iby'amategeko nirinda kujya mu masipekirasiyo biba byiza iyo ubisomye uko biri mu byatumye iri tegeko rivugururwa harimo no kuba Gatanya zariyongereye cyane mu myaka itanu ishize kuko nko muri 2018 ibirego imiryango yemerewe gutana
binyuze mu nkiko yari 1311 muri 2019 byabaye imiryango 1841 yemerewe n'inkiko gutandukana umunani hafi umunani kabisa icyo nabonye cyahindutse ni bya bindi byo kugabana 50 yego nabyo nyine ndashaka ngo nihute bigereho raporo y'ibikorwa by'ubucamanza nayo yo muri 2021-2022 nayo igaragaza ko ikibazo cyari kiganje kuruta ibindi mu manza mboneza mubano ari ugutandukana burundu kw'abashakanye iyo mibare y'isimbo kutwibwiye ahubwo rero reka turebe kuri iyi ngingo 156 y'iri tegeko iteganya ko iyo habaye iseswa ry'ivangamutungo rusange biturutse kuri Gatanya abashyingiranwe bagiye gutandukana bataramarana imyaka 5 babana umucamanza ashobora gutegeka ko batagabana imitungo n'imyenda baringanije urumva bashobora kutaringaniza kuko hari igihe umuntu umwe abateruye aharemereye urumva igika cyayo cya mbere kiragira kiti iyi ivangamutungo rusange riseshwe ku mpamvu z'ubutane cyangwa se guhindura uburyo bw'imicungire y'umutungo abari barashyingiranwe bagabana imitungo n'imyenda ku buryo bungana cyangwa ku bundi buryo bumvikanyeho icyakora bisabwe n'umwe mu bashyingiranwe bataramarana imyaka 5 babana mu gihe cy'urubanza rw'ubutane urukiko rushobora gutegeka ko abashyingiranwe batagabana imitungo n'imyenda bari bafite ku buryo bungana rumaze gusuzuma impamvu usaba yashingiyeho buri wese agahabwa ibihwanye n'uruhare rwe kuri iyo mitungo urumva ibintu byo gushaka kwiba abantu bagabana ukaba urongo uyu muntu w'umukecuru hari indirimbo ya majikera kuvuga ngo wagera mu rugo hari indirimbo ya majikera yacyuriraga abantu nubwo bwose abantu bose atari kiko biba bimeze bagiye ngo zanye fuso bwo kwikorera imitungo yanjye warazanye envelope irimo esharpe n'isujipe gusharpe n'isujipe ngo nibyo yazanye mu rugo none ngo yashaka kuzana fuso yo kugira ngo bagabane ibyo ngibyo rero nibura reka twizere ko tuzakubona hari ino mibare ya Gatanya igabanuka nibura abakoraga ubukwe cyangwa se ababanaga bafite izo target bashaka yuko nyine bazana izo fuso wa mugani nibura abo ngabo iyo mibare nivaho nibura tuza kubona bigabanuka hari akantu bashyizemo kagize bashakanye basesagura umutungo urumva cyangwa se imitungo ikaburira uburengero mu buryo butumvikana sibyo akabo kashobotse kuko mu gihe uwo mwashakanye ashobora kubigaragaza akavuga ati dore wenda twari dufite miliyoni 30 urugero 17 arazibeti arazijyana nyine na zibura irengero nta kintu yasobanura zakoze urumva ho nka miliyoni 10 hari igihe ziva ahantu mugahita muzibura ukavuga uti ntabwo bishoboka ibi bintu ntabwo bibaho urumva ibintu byose bitari justifiable bagiye gutandukana umugore akabigaragaza cyangwa se umugabo akabigaragaza ati uyu mugore cyangwa uyu mugabo yafashe amafaranga aburirwa irengero bayabara mu byo mwari mufite nayo barayabara bakaba batubwo turabara ko muri bibi aya ngaya twayaguhaye warangiye ugura bafite urayatangirira cyangwa se imyenda mugiye gushakana ntubwiye uwo mwashakanye ko umufite imyenda rero mwamara kugera mu rugo ugatangira kuvuga ngo ndi kwishyura regisi ngo hari akamiliyoni yari yarahungujije kera n'ibiki byose nayo agomba kuyabara mu mafaranga n'umutungo wasesaguwe bahita bayabara iwawe iyo barabara iwawe bayabara iwawe keretse warayidekarariye umugore ubwo hagiye kuzajya haba muri ya kontra twavuze agomba kuvuga ati mbwira imitungo ufite mbwira n'amadeni ufite ariko ntekereza ko abantu bagiye kubana n'ubundi ibyo bintu baba barabiganiriyeho baba bafite nka kerenda arimo arishyura n'ubundi baba barabiganiriyeho ariko yakubwira ko bibaye seriye buriya ibintu abenshi kubera ko baba bumva bakundanye batazi ko ibintu bizahinduka ngo bashwane babivuga mu magambo gusa ni ibintu bitari justifiable ariko haje n'imanza dusoreze mucyo hari gahunda dufitanye yihutirwa kamba shimire mwese mwadukurikiye mu bice bigiye bitandukanye ababitweretse n'abandi batabitweretse mwese ndabifuza kugira umugoroba mwiza cyane ndagushimiye sam ngabirano n'abakoze cyane
yego ndagushimiye nawe Regis asante sana trésor eje ni witwa François uzanyibuke hanyuma Eveline guturuka kuri Eveline kugera kuri Boy Chopper Danny Bishop Mucho ndetse na Gigis ntibagiwe na Queen mwese reka mbifurize